umuntu amenya ko yaburwayi ubundi bikamenywa nabo bari kumwe kuko hatabasha kubyibonaho. Ibimenyetso byakwereka ko umuntu yagize uburwayi bwo mu mutwe nibyo tugiye kukugezaho uyu munsi cyo kugezaho ikiganiro nitwa Six Berry Channel ni Daily Dose. Uburwayi bwo mu mutwe bugaragazwa no kuba imitekerereze, imyumvire, imikorere, imivugire, imibanire ye n'abandi, imyitwarire bihinduka kenshi bikabonwa nabo umuntu abana nabo ku buryo bashobora kumujyana kwa muganga. Umuforomo mu kigo kimwe yaravuze yakoraga muri hospital cares ndere akaba yitwa Ndayisenga Honest avuga ko ibimenyetso bigaragaza uburwayi bwo mu mutwe bijyana n'imiterere y'uburwayi. Ati bimwe mu biranga umuntu warwaye mu mutwe ni ukumva iby'abandi batari kumva, kubona iby'abandi batabona, kwihakana ahava ndetse nabo ava indimwe nabo rimwe na rimwe akabita abagome kuko abari mu isi ye abatarwaye batarimo. Habaho kandi ibimenyetso bigaragazwa n'amarangamutima. Ati hari ubwo umuntu yiyumvamo ko ari perezida kandi nta hantu na hamwe yigeze yiyamamaza cyangwa ngo ayobore urwego runaka, umusirikare runaka mukuru kandi atarigeze ajya ku rugamba na rimwe ndetse ntabashe kwicara hamwe, ahubwo akiyumvamo ubushobozi runaka agashaka kujya mu bintu byinshi icyarimwe. Itsinda rya gatatu rirangwa no kugira ubwoba. Ati uri muri icyo cyiciro we ahanini agira ubwoba muri we akanga kujya ahabereye ikintu runaka, ikintu kibi cyamuteye ihahamuka, akanga guhura n'abantu yabonye bagira nabi n'ibindi byose byatuma agira ubwoba. Aba kandi itsinda rirangwa no kugaragaza imikorere y'umubiri bisanzwe. Ati icyo gihe umuntu agaragaza ko ibice bimwe bye bitabasha gukora kandi nyamara yakorerwa ibizami runaka bagasanga nta kibazo afite kuri bya bice by'umubiri avuga ko bidakora neza. Urugero ndwaye igifu sindya, sinzashaka umugabo, sinabyara, simbasha guterura ukuboko kwanjye ntigukora n'ibindi. Itsinda rya nyuma rigaragazwa n'ibiranga umuntu. Icyo gihe umuntu ashimishwa no kubabaza abandi, kubaho yishingikirije abandi. Ndayisaba avuga ko uwagaragaje bimwe muri ibyo bimenyetso kugira ngo wemeze ko arwaye nuko byemezwa na muganga, ariko nanone hakaba hari ibyo washingiraho umujyana kwa muganga. Ati niba umuntu akubwiye ngo ndi perezida kandi uzi neza ko naho yiyamamaje ndetse ko atari ibihe by'amatora, icyo gihe ukwiye kugira impungenge ukamubaza bitewe n'uko usanzwe umuzi, uzamenya impinduka, mwerekeze ku kigo nderabuzima nabo bamujyana akwiriye habugenewe batangire kumwitaho. Asaba itangazamakuru muri rusange kugira uruhare rwo kwigisha umuryango nyarwanda amakuru nyayo ku burwayi bwo mu mutwe, bityo bizagabanya akato gahabwa abagize ubwo burwayi. Ikiganiro cyacu reka tugisoreze hano. Murakoze.